reka duhere kuri Miss Nshuti Muheto Divine. Njyewe Miss Muheto Divine sinumvuga ko yafungwa kuko namenyereye iminsi 5 bagushyira muri kasho hanyuma bakakurekura ugatanga n'ibiki byose. Sinumvuga ko byajya kuri rwego ariko byarugezeho bitewe ngo yagonze umukindo. Ikindi kandi ushinja bakamvuga ko ngo yahunze inzego z'umutekano ariko nge sibyo musubwo buryo mbibonamo. Mbona katahunze kubera ko ukuntu yabisobanuye. First of all umuhanzi umunyumwe no mukobwa muto imyaka 21 ishyira 22 umaze kugonga ku isaha 8 z'ijoro akabona abantu barenga ijana yavaga yaravuye muri kabare kitwa Atelier Dive gahera nga Kicukiro hirya ya Minisante mu rukiko akora ibimenyetso ushinya cyane tavati wowe warahunze inzego z'umutekano. Icyo Muheto yavuze ko ngo yagarutse aje kureba telefone ye agasanga polisi usaya banje gwakaza of course nawe wahakana nk'umuntu ariko aza kubyemera wasinze nako Pastor byagaragazaga ko rero ibyo ngibyo bitagakwiye gutuma ukora ibyo byose. Arakomeza utaza kwitwaza uvuga ko inzoga ngeza ziri gutuma ngo depression ngo yibura ngo n'umwe inzoga biratuma ngo bagere kurwaye sida. No genda ufate imiti igabanya ubukana ariko inzoga kugira ngo sida ngo aho urukwiyahura kabiri kabona cyangwa mani baratureba uzigiye his excellence hagurwa bango Scovia wowe yatsa gukurikirana toza ega namwe njya bakurikirana ibaze bro urategeza icyo kintu ibaze man first ariko n'ubwo his excellence nanjye aranze atakumenya ubuyobozi dufite gukurikirana byose kandi usobanura impamvu rero abapolisi biuzuye hariya bakaza tubaze tunatandukanye cyangwa se tubwira abantu uko byo yarabishyizemo ngo urubanza rwabaye mu muhezo ntabwo rwari mu muhezo. Icyo nava umuhezo wenda utekano wakajijwe ndetse nuko abantu bari benshi kandi ufite masare matoya ntabwo ari kureka abantu bose ngo bagende mu kavuyo. Sino kuvuga ngo nukubareka kuko abashoboye kwinjira barinjiye ariko warazaga wabura ko winjiramo ugasubira hanze. Umuntu winjiye wenyine ni kamarade huzuye kubera ubugufi bwe yarasese bagira ngo n'uruhinja ruri kwinjira. Niwe uhagarariye umushinga wo mu Rwanda wo kurwanya igwingira. Yego aya cupa nta wariva ubwo ntagazasubira gutwara dafite ikinyabiziga naho kumubazanywa kunywa bazakubeshye bro abapasiteri baziva kazigarukaho nta muntu ku nzoga. Nyampinga w'u Rwanda umukobwa mu Miss dufite mu Rwanda umukobwa mwiza nkuriye umukobwa butoya umwana w'imyaka 21 s'il vous plaît tukigarukeho Onika tugira umuco wo guhana tugira umuco wo kwigisha tugira umuco wo kuvuga ikintu uko kiri duhamagara imbwa mu mazina yazo. Ni ngombwa ko polisi gufata inshuro ya mbere wa mwana wavuye mu businzi wijya kure ahubwo nabasinzi benshi baranywa pe nje maze kuyusanya abantu benshi mutubare ntavuga mana bafite inzoga utabara ku myaka 20 abo muri geto. Amakuru numvise ejo ku rukiko rw'abantu bamugenda hafi ngaba muri geto. Umukobwa mukuza kwitabira urukiko cyangwa se nyine byamubayeho byose twategereje kubona nibura umwe mu bafite ikamba umwe mu babaye ibisonga twibujyanye ko nta minsi n'umwe aburaga ibisonga bitatu nibura mu bisonga byabaye mu minsi bose mu bisonga byamungirije mu minsi babanye n'inshuti ziwe n'ababandi bose bari kumwe nawe muri Atelier Dive. Ejo twabashatse afite ikigare kibe ejo twashatse isura ishamaje ngo tuze kwishyira kuri thumbnail twarayibuze. Yes reka nanjye mwikaze gukurikirana ibiganiro byacu kuri Shine TV show musuza werere hose uri mu majyepfo y'amajyaruguru Burasirazuba y'Iburengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali bazi neza nkurikiye gatanu kuri gatanu abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora nabo tubasuze kandi twizera ko bameze neza uri Burundi Uganda Kenya Tanzania aho rero hose mu Kinyarwanda reka tugusuze kandi twizera ko umeze neza. Niba utanameze neza ugo ihangane biraza guhinduka umere neza. Reka twihanganisha abantu bari mu murenge twihanganisha abantu bari Masisi tubabwire ngo nibakomere kandi bihangane batwaze gitwari ejo nejo bundi bizahinduka bigende neza. Ni Onika seze Nexi hambaga kataro katabuga y'insoro sashifu oderene wamoye nago nayisoza ureze itabyina bo intro yanjye kirayibyina kigatuma nseka Mr. Service Gin ikeri yambaye mu Rwanda nutabanza kuvuga kaka intro yawe nago ndibubyemera Oni ni waretse okay Onika Swez Nixi hambaga kataro katabugari insoro sashinga mfutasha project pizi sombrero yo boy yo dad ko some boy Service Gin basumba sumba boy sombrero
Yo boy, you dano. Yes, ngira ngo Oni. Uko byagenda kose ni ikiganiro cya mbere ugiye gukora kuri Shine TV show. Ni channel yacu y'Abanyarwanda, ni channel igomba kuzajya duha entertainment umunsi ku wundi. Dufite byinshi cyane tugiye kuvuga, ariko uwo muntu ubanza wikiranire nawe. Uwo muntu ndakwemereye. Ane cameraman kamwe misali ntarebe. Ni cameraman. Cameraman wanjye wasanga yambuze. Abanga ese Onika. Ko naje kumukamera. Nkaba namuze. Nageze nga saa 6. Sometimes zikaba zigeze bimeze biti. Yes, Pio. Dufite byinshi cyane tugiye kuvugaho nubwo atari byinshi bihambaye, ariko birimo kuri kwinshi cyane. Ejo twari kumwe ku rukiko, twari twitabiriye iburana rya inshuti Muheto Divine, twari twitabiriye iburana rya Sengabo Jean Paul cyangwa se FATAKUMAVUTA. Twagize gutya dunakubita nayo n'ibindi byinshi bitangaje, harimo ifungwa rya yakarya hato na hato ry'igitaraganya, ariko by the way yanafunguwe. Yego. Dushimira cyane inzego z'umutekano nyuma yo kumufata kugira ngo ataza kubangamirwa n'ibinyobwa yari yafashe. Nyuma yuko bigabanyutse mu mubiri baje kumurekura arongera arataha. Ejo byose byakurikiranwe kandi twari turiho nawe wari uhari. Mbere na mbere iburana rya Muheto ibyavugiwemo ni byinshi byanatambutse hano ku kiganiro babibonye, ariko se wabyakiriye gute? Wabyumveje ute? Byari bikwiye? Hari cyabuzemo? First of all, kura subscribe kuri Shine TV show Jwana Muvunyi Paul. Joseph Paul. Muvunyi Paul bagite Joseph n'abakene Muvunyi Paul ahangaha kuri Shine Joseph nivanye ku mugaragaro. Jwana Muvunyi Paul ahangaha kuri Shine TV show ibintu bishimye neza cyane kabisa. Ejo nageze ku rukiko ku isaha saa moya, hanyuma Muheto nafata ku mavuta baza kwagera ku isaha isaha 23. Tumaze kumenyera ko abastari benshi cyane basaba polisi cyangwa se RIB kugira ngo bahagere kare, itangazamakuru ntibafate, ariko natwe uwo munsi twamaje kumenya uwo muvuno. Umuvuno twarabumenye ono gaposho hageze saa 12. Bango twe tuhagera kare no kugira ngo natwe tuze kugira tubafate, tujye twereka Abanyarwanda abakunzi babo ndetse n'abanzi babo kiganiro bagende bareba amashusho uburyo bagiye baza. Reka duhere kuri Miss Nshuti Muheto Divine. Njewe Miss Muheto Divine sinumvuga ko yafungwa, kuko namenyereye iminsi 5 bagushyira muri kasho hanyuma bakakurekura ugatanga n'ibiki byose. Sinumvuga ko byajya kuri rwego, ariko byarugezeho bitewe ngo yagonze umukindo. Ikindi kandi ushina cyabo bakamvuga ko ngo yahunze inzego z'umutekano, ariko nge sibyo musubwo buryo mbibonamo. Mbona ko atahunze kubera ko ukuntu yabisobanuye. First of all, umuhanzi umenyumwe no mukobwa muto imyaka 21 ishyira 22, umaze kugonga ku isaha saa 8 z'ijoro akabona abantu barenga ijana. Yavaga yaravuye muri kabare kitwa Atelier Dive gahera nga Kicukiro hirya ya Minisante. Mu kabari habakorerwamo iki? No kunywa byeri. Yego. Akabona ngo bamwe banywa za Hennessy n'amashampanye. Akimara kugonga haje abantu benshi cyane, abantu barenga ijana bro. Wowe utureba cyangwa se umushinja ibaza abantu barenga ijana uri n'umugabo cyangwa n'umusirikare, sibo twubaha mu Rwanda, baje bakwegera wakora iki? Ese Pio ubwo nugize mu makabyankuru abantu ijana saa 8 za nijoro bavuye babariye. Are wewe ugenda nijoro urebe abasinzi y'inyameramo saa 9 z'ijoro ko tubahuzuye. Yibukiranye ko yagonge hafi hari ya Godiyari. Yego Godiyari abasinzi ifu tubare yakabona bari bakahepfa. Okay, so utubare twitwa za Maradona. Wenda haje abantu nk'icumi. Icumi? Maradona arahirya. Godiyari. Godiyari. Okay, katuvuga 10. Baje kubona mukobwa nkura Muheto muto. Tubyibuke. Uriya niyo mu minsi watwaye ikamba kiri umwana. Baraje. Ikintu cyambere yahita akora no guhunga. Of course. Yarahunze, ariko mu rukiko akora ibimenyetso. Ushinya cyane tavati wowe warahunze. Inzego z'umutekano. Icyo bimenye Muheto yavuze ko ngo yagarutse aje kureba telefone ye agasanga polisi usaya banje gwakaza. Of course nawe wahakana nk'umuntu ariko aza kubyemera. Wasinze nako. Akano hojeho nk'umuntu wasinze. Yego. Kuri nge Muheto yakoze icyaha koko gutwara wanyoye sibyo. Namakosa yakoze nagari icyaha. Kwanza twari tunakoze imvugo gutwara wanyoye nagari icyaha ubukoze ahubwo nayikosa. Kandi abyita icyaha mu nkiko. Oya ntabwo ubundi kirari icyaha. Ubundi nukoreka babyitiranya. Nukuvuga ngo hariya icyaha ubundi Muheto ya ubundi cyari umuntu watwaye wasinze ufungwa cyangwa cibwa amande. Cibwa amande. Ikintu cyose baguciye amande si icyaha. Ibintu arimo kuzira bikomeye ni bibiri.
guhunga inzego z'umutekano umaje kugonga no kugira gute no kugonga umukindo ubwo no kwangiza ibikorwa remezo kwangiza ibikorwa remezo yego ngende ibintu arikuzi reka tuvuge ku bintu bikomeye ibyo tubeye ko ejo twari babwiye tuvuge ku mpamvu ejo hari abapolisi benshi cyane biganjemo gutya yego niye mpamvu naremerutse kubona kwa Kazungu nkigera hariya byarantunguye ndavuga ni why ese nuko Muheto afite papa we nawe mu nzego z'umutekano ukomeye ndavuga ndi oya siyo mpamvu yatuma abapolisi baza abapolisi bari baje mu bukangurambaga bwatewe n'ikirero akagira inkuru back in the days turibuka uwitwa Prince Kid ajya gufungwa first lady umubyeyi wacu Jeannette Kagame yatumije abakobwa babaye abamisi ndetse n'ibisonga byabo arebaza ati ndikuba bya ruswa y'igitsina byo kubasambanya byarabaye koko barabivuga nibwo first lady ubwo ku giti cye yifatiye ya mbere ajya kubirwanya yego twese turabizi first lady akunda abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abagore kuko muri Afrika ari mu bantu ibihembo banazwiho cyane guharanira uburenganzira bw'abagore ndetse no kwishyura bakizana tukugendana kutugujana ibyo byarabaye first lady yaragiye yikoza kuri Instagram nuza Twitter ye kuri X ye arandika ati ni igihe inzoga ariyo nshuti usigaranye nta muryango ntawe ukikureba muri uwo mwijima w'icuraburindi haracyari icyizere cyo kwigobotora iyo minyururu ukabaho kandi neza n'igihe inzoga ariyo nshuti usigaranye yego habavandimwe nta nshuti bamaze igihe wigunze igihe uri muri uwo mwijima haracyari icyizere wikwitabaza inzovu ngo zirakora bya bindi akaba muhanzi waze ngicupa n'inshuti nizera wowe yagakubo ibyo byose byakubayeho wabuze ibintu byose haracyari ibyengero by'uko wakwigobotora ibyo bintu apana kwiyahuza inzoga yego tukugendana ubona kumva first yagaragazaga ko atari byiza abacu bavuga ngo depression ni kwica ngo Muheto ngo ngo asinda akagira gute ukubera ko mbere like abye urabiza abana mu babyeyi nk'abari gusohoka biragorana twese turabizi babura freedom yo gusohoka ibankeya igihe rero biboneye aca igikuba gusanga kenshi ari mu bana banga ibimogi bamwe y'abwenge banatwaye inda bakire batoye first yagaragazaga ko rero ibyo ngibyo bitagakwiye gutuma ukora ibyo byose arakomeza utaza kwitwaza uvuga ko inzoga ngeza ziri gutuma ngo depression ngo yibura ngo n'umwe inzoga biratuma ngo bagere kurwaye sida no genda ufate imiti igabanya ubukana ariko inzoga kugira ngo sida ngo aho uri kwiyahura kabiri ngo imiti igabanya ubukana uretse kwiyahuza inzoga ngo nuko urwaye sida jya mu rusengero usenge urumva kameramani wawe yarakwandikira ahubwo isambu uri bukorere yandikiye message oya aka message karyoshye yego yahita agenda urumva yego ni ukuvuga ngo kuri njyewe turi kuri ntuza ya first lady arakomeza ati nta muntu nari numva wigeze ubyuka yicuza ababajwe urumva nuko yaraye yatsinze ibyari kumugusha mu makosa igihe cyose ubashije kumenya urugero rw'inzoga akana ku defeste rero ko ngenda yisogora ndayinywe ko nkanywa gake igihe waje kumenya urugero yego ukwiriye kunywa cyangwa se kuzireka burundu ntabwo uzigera ubyicuza tunywerese first of all niyo mpamvu nkunda u Rwanda okay ni wowe ubizi simba naragiye hanze mbishaka bro njye numva mfite visa z'ibihugu bibiri bro waragiye kabisa cyo ni ukuri cyo ndakizi nose naragiye ni umugabo wo kugihamya ako dufite u Rwanda rwiza pe ma uza first lady man ahaguruka akavuga ku kintu cya Miss umwana muto kabona cyane man barature uzigiye hiza excellence haguruka bavuga ngo Scovia wowe yatsa gukurikirana toza erega namwe njya bakurikirana ibaze bro urategereje icyo kintu ibaze man first arega n'ubwo hiza excellence nanjye aranze atakumenya ufite ubuyobozi urumva ibyo byose bikimara kuba rero wa mfura we bigaragaza ko urumva ubuyobozi dufite
gukurikiranya byose kandi usobanura impamvu rero abapolisi biuzuye hariya bakaza. First rero kimara kubikora byabaye nko guhwitura inzego za polisi zo zifite mu nshingano gahunda ya tuweresa kenshi apana RBC polisi niri gukurikirana uko RFT ntuza polisi RBC traffic police ifite inshingano kugira ngo tumenye ko twasinze cyangwa twasinze. Yego abapolisi rero kugira ngo ejo baze harimo n'abaratwabonye bakuriye polisi mu mujyi wa Kigali n'ubukangurambaga bwo kuvuga bati tuboneye rimwe abanyamakuru benshi cyane barenga 100 kamera zirenga 100 tuboneye rimwe abantu benshi baje kwitabira ibi bintu tuboneye rimwe abasitari barenga 2 baje kuburana reka tuze babone ko rwa rubanza rukomeye. Kayitanga urugero je nabonaga nta bintu birenze agase kunywa inzoga tuyuye na muheta burane bahita bamurekura bamusubira amezi 2 atayitahira nawe uko bitekerezaga nanjye ngo nabitekerezaga nabandi. Ariko polisi iravuga iti reka tuze b'abashoferi b'abasinzi b'abanyamakuru bose na rwa rubyiruko ruvuga ruti hari umutekano ukajijwe hari apolisi benshi kugira bumve ko n'icyaha cy'ubusinzi no kugonga gikomeye. Yego ntago tuzajya tuza buri gihe ku bantu bishe kudaha agaciro kunywa gutwara wasinze bigaragaza ko n'undi ari icyaha cyoroshye akahakora gatoya. Okay nituza biramera nk'ubukangurambaga dore ko na festere y'umubyeyi wacu yaduhwituye. Reka twinjire nyirizina mu rubanza rutangiye ngira ngo urubanza rwari rwitabiriwe n'abantu benshi tubanze tunatandukanye cyangwa se tubwira abantu uko byo yarabishyizemo ngo urubanza rwabaye mu muhezo ntabwo rwari mu muhezo. Icyo nava umuhezo wenda ubutekano wari wakajijwe ndetse nuko abantu bari benshi kandi dufite amasare matoya ntabwo bari kureka abantu bose ngo bagende mu kavuyo. Sino kuvuga ngo nukubareka kuko abashoboye kwinjira barinjiye ariko warazaga wabura ko winjiramo ugasubira hanze. Umuntu winjiye wenyine ni kamarade huzuye kubera ubugufi bwe yarasese bagira ngo n'uruhinja ruri kwinjira. Kamarade we anabakura mu nzira akinjira ubundi. Oya awacu mu maguru cyo maguru yadekiza. Ariko numwe mu bantu bambwiye ndagutwaza kugaruka mu tuntu barambwiye ngo mwese ngo mushaka afungwa ngo bwacya afunzwe. Dushaka ko afungwa ndi mu ntara. Ari umuntu aje yaratubwiye kandi nawe yarahari na Kamarade yarahari ati we nshaka gufungwa nubwo byantwara isaha ebyiri nagenda nkahimba ikinyama nkahita nyikubwira ugahita ujya kukivuga. Sacyanwa ndi mu ntara. Yes reka tukomeze ngira ngo urubanza rwaratangiye umushinjacyaha aba umwanya asobanura ibyo barimo kurega Muheto. Devine mugahinda kenshi cyane Muheto ariko wanasaga neza by the way nubwo nta muntu usa neza ari harahanda ariko twari dushimire ababyeyi babyaye uriya mwana ni mwiza pe tuvugisha kuri Muheto ni mwiza. Hanyuma baba baratangiye bavuga ibyaha byose arimo gushinjwa ariko icyari icy'umuntu wese yumvagamo kinakomeye cyane gihangayikishije cyari cyo ngicyo cyo guhunga inzego z'umutekano igihe umajije kugonga ndetse no kugonga no gutwara nta ruhushya ufite bagaragaza ko uruhushya yari arufite ahubwo yari afite uruhushya rw'agateganyo urabyumva nuvuga ngo icyo bita ngo ni permis provisoire nuvuga ariko permis définitif ntayo yari afite. Noneho aza no kubaza guhagana avuga ko yari ari kumwe n'undi muntu urabyumva wasanga bari ku video ko aramaza ati nkatire ngire gute. Ije ntabwo tubizi byose nibyo ubushinjacyaha buzagenda bambe abanyamategeko bazagenda bakagenzura neza bitewe n'ibimenyetso byatanzwe ariko impande zateranye amagambo yari afite abavoka bagera muri 3 bro. Nicyo kintu cya mbere nashaka kujya tugaruke abavoka 3 nuko ibyaha bya Muheto byari bikaze cyangwa abavoka 3 ukari umwana mu bakiri ufite amafaranga ezo wakamarade niwe yaraje kuri moto uri gucika gutera ama PS na Muheto azire aho ngaho Muheto first of all yari umukozi w'Imbuto Foundation. Yego ahambwa mushara muzima Muheto ni nyampinga amaranye kambi imyaka 3 arahembwa. Muheto n'umwana wo kwa boss afite ibiceri. Muheto afite ibintu byinshi agenda yamamariza ubwe ku giti cyana kwishura niwe uhagarariye umushinga wo mu Rwanda wo kurwanya igwingira. Yego ubwo rero umukobwa nk'uwo gutumiza mu metere nkuri yuza mu modoka igura miliyoni 300. Nabonye mu metere wari uri mu modoka mw'abantu mbangere sha ro metere n'umugwiza atungana dore imodoka Ari cyo tuyatwishyiramo ngo 500 ngo niba bamuhaye ngaho mwambuka ntago ari abandi miliyoni 10 tuzeme ntago yakubura rero. Yakitumira none kandi sigaho. Ese ntuzo muhangaye wa mama dukunda twe numuvuga izina hanyembo wa muhangaye ntago wenda tuvuge ko ari metere nyembo ariko nawe abona amafaranga menshi. Neze nyembo dufite miliyoni 2 umwana avugana ati mwavugana ako pioni
ntimugakora amakosa eh mu bintu byose mukora n'ibyo tuvuga mwe n'ibyo dukora ntituzagorera amakosa dutwara mu rukiko kuko kubona amafaranga twikira abavoka bashoboye birakaze dore kananga nkageraho nshuti no sawa iwacu Musanze yaravuze ngo iminsi 11 maze aho ndi nizi somo bihagije kandi byandegwa nkaba mbisabira imbabazi saba kurekurwa reka dusoze kuri bore ya muheto anavuga ko atazabisubira ego aya cupa nta wariva ubwo ntagazasubira gutwara dafite ikinyabiziga naho kunywa bazakubeshye bro abapasiteri baziva bakazigarukaho nta muntu uva ku nzoga cupa wowe sha mucyura buhoro ari igihe atakongera da sawa abantu ari kwibaza ngo niye mpamvu yatumye muheto adacyurwa bikagera saa moya n'icyo tutegereje ko ataha modoka ya ribu yamuzanye ntaba ari imucyura reka mbasubize si uko muheto akomeye si uko afite usi ukomeye impamvu yabiteye n'iyi ngiyi muheto ni umwana w'umukobwa muto uyikeneye uburere no gukura no kwigishwa ibaze video twamufashe muri na mbere yambaye ipingu none bibaze iya kabiri azamuka za escalier noneho nukugira ngo bamurinde depression yagira aramutse uko mbere hari abakameramani nka babiri gusa uramuniga w'igihe yitwa guki Petit Casper na Gaposho bane baze kamera zirengije zose zimutegereje bakamureka zikamukamera uzi kuba depression byamutera n'agahinda yagirye yabari muri kasho kabara agahinda kenshi cyane niyo bamucimira polisi y'igihugu y'u Rwanda ndetse na RIB kuba baravuze bati reka tugeze abanyamakuru batahe tuze kumucyura nubwo bamwe muri twe twifashishije ibinyobwa n'ibisukika bya service gin tukamutegereza ariko natwe tukaza kugira ubumuntu ntitumufotore ayo makuru twishe ko tutamufotoye kimwe na polisi y'igihugu y'u Rwanda ko yaracungiye umutekano muheto nafata ku mavuta ntibongere gufotorwa kuko ngere kubatera depression bajya muri kasho kamera ijana kuri wowe ni ibintu bikabije cyane n'ubwonko bwana mukubwa nkuriya w'inyamaka 21 kubyakira biramugora. Okay, mbere yuko tugera aho ngaho gatoya kugira ngo tuze kusoza no kubya muheto hari ikintu kimwe mu rukiko cyavugiwemo bavuga bati uyu mwana si ubwa mbere akoze bino bintu ni insubiracyaha byaje gusobanurwa neza nuko nta modoka ngira sinahora nyagonga oya byaje gusobanurwa neza nicyo ngira ngo tunagikiriyaringa abantu bose banacyumve ubundi wa mugani biramahire ko tuba tuziho n'agadukiya ku mategeko ikintu cyitwa insubiracyaha ryari ikintu cyitwa insubiracyaha igihe wakoze icyo cyaha ukabena bihamwa n'urukiko ukazongera ukagikora nibwo kiba cyabaye insubiracyaha yego sibyo ari naho umushinjacyaha bugerega n'amashuri abatandukanye ari ahantu yabakomye akantu urabyumva yakomye abanyamategeko bamuheto ko ari batatu bose yarababwiye ati mwebwe mushobora kuba mwafashe ibintu uko ntabivuze musubire mu ishuri mwige neza je ntago navuze ko ari insubiracyaha kubera ko bari bashatse kuzamuramo ikintu bati kwebwe muheto kuba yarigishijwe turabizi ko yigishijwe na polisi yaranamwihanangirije ariko si insubiracyaha babigize abanyamategeko kubera ko nta rukiko rwigeze rumuhamya icyo cyaha urabyumva neza ubushinjacyaha baravuga baravuga ati rero mwongere mwige neza munasome kiya ntago ari insubiracyaha ahubwo ni uruhurirane mbonezabyaha biba uruhurirane mbonezabyaha ryari ni igihe wowe niko wakoze ikintu njyewe ufite mu nshingano cyangwa ugushinzwe nka kwihanangiriza urabyumva ejo ukongera ukagikora nka kwihanangiriza ejo bundi ugikoze itegeko rikakugonga ntabwo bikwiye ko kwa kwihanangiriza nakwibagiwe ubwo bivuze ko umunyamategeko mu mushinjacyaha yakubise icy'umutwe yabateye icy'umutwe aravuga ati ntabwo ari insubiracyaha kuko ntabwo yababijwe n'urukiko ariko ni uruhurirane mbonezabyaha kuko yarihanangirijwe inshuro zirenze imwe tukiri aho ngaho sasa rero sasa nidukoma urusyo dukome n'ingasiye twe kuza kugera muri yangire nziza yo kuvuga ngo ni umwana w'umukobwa ngo ibyabaye n'iki byose ngo ntawe bitabaho n'iki ntawe bitabaho birumvikana ariko Onika ndashaka kujya amazi nk'ibarize nyampinga w'u Rwanda umukobwa mu Miss dufite mu Rwanda umukobwa mwiza nkuriye umukobwa mutoya umwana w'imyaka 21 s'il vous plaît tukigarukeho Onika tugira umuco wo guhana tugira umuco wo kwigisha tugira umuco wo kuvuga ikintu uko kiri duhamagara imbwa mu mazina yazo ni ngombwa ko polisi gufata inshuro ya mbere wa mwana we wavuye mu businzi polisi kongera inshuro ya kabiri wa mwana we wavuye mu businzi polisi kongera inshuro ya gatatu wa mwana uri mu biki Onika ibyo byitwa iki kuri njyewe sindacira kari urutega kuri muheto
ndagacira minisiteri y'umuryango. Ni ukuvuga ngo hakwiye kwigishwa ababyeyi bakamenya ko bakwiye kuganiriza ababyeyi. Ariko nkibaza twese tuzi imirimo ababyeyi ba Muheto bakora, umwanya bawubona. Umwanya uruta umuryango n'uwuhe mwanya? Papa wari ubu ngubu. Papa wari yaraye he? Yaraye mu rugo iwe? Ari muri misiyo ntago ari mu Rwanda. Okay, ni urugero. Ubwo nyine kubera ko uyu munsi adahari. Mama we kugira ubyemere igiciro afite ko zinarenze urugerozo n'urubanza ntiyarwumvisha isaso agenda. Man, hari ababyeyi kubera inshingano nyinshi batamwe no kuganira n'abana. Onika, tugende mu kigaye kuvuga ngo kubera inshingano. Turi kuri Muheto. Even na his excellence ubwe yaravuze ati yo mbonye akanya nganya yarutwuzukuru twanjye. Niba his excellence abona umwanya wo kuganira n'abuzukuru, wowe ukora iki urinde? Reka tugendere kuri Muheto. Aba babyeyi babakire bakomeye umva ko abana bo kujya bagira uburere bwa danje ariko birirwa mu rugo badasohoka. Uzabicuma kenshi abantu batwara inda zitateganyije baba ari amasugi bakabikora bwa mbere ariko bacitse iwabo. Abana ba pasiteri, abana babaki tukugenda naho ngaho. Abana babakire babagumisha mu bipango bakaraba itente bakumva ko ari ubwo burere babahaye. Apana ubwo si uburere. Uburere ni ukureka umwana akisanzura ukamuha freedom. Urukumva? Niba Muheto atarasohokaga mu rugo akora sose mu rugo aruko abaye Miss yagize ikigare cy'abara abakobwa nawe urabaza ukuntu banywa kandi tutaranababonye ejo. Iyo twagiye muri party turabizi twese kandi tutaranababonye ejo. Ndaza kubigeraho. Iyo twagiye muri party abakobwa babakire turabazi baba Miss babitetse ama champagne inzoga zihenze cyane ndetse kubizi. Muheto yagize icyo kigare abura ukimukuramo. Ese tuvuge ko bitangiye habereye Miss? Ese mbere yarasohokaga. Mbere ubwo yarasohoye secondaire yasohokaga ryari? Agacupa atangiye gasoma haruka soje? Yego. Aruka we n'abakobwa bandi. Cyangwa muri secondaire yajaga kurya kibeta akagasoma. Ese nkubwiye ko nje inzoga kuvanga zinkwiye. Ari ibintu makumyabiri nazitangiye wabyemera? Bitewe na service gin. Bitewe n'umuntu nakoreraga uko yamaga inzoga cyane. Ngo abantu mugende abantu mugende baraguhindura. Nabaga byerera nkisaga nazi ibyo. Uvuga ngo abantu mugende baraguhindura uko baravuga ngo akenshi display y'umuntu cyangwa se uburere ubuhanga n'uburere hari ubwo uvukana hari gukora ku muryango ndetse na environment ikigare wirirwamo abantu bose wirirwamo. Ibintu byose biterwa n'abakobwa bajyanye kandi serisi baneza aravuga ngo njyewe ubwange nigeze kubasanga bari guta ibikondo abakobwa n'ikigurupe bose baparitse imodoka wijya kure ahubwo n'abasinzi benshi baranywa pe. Njye maze kuyisanyana benshi mutubare ntavuga mana bafite inzoga utabara. Abo bantu rero Muheto yabagiyemo aburu bamukuramo boyfriend uramuzi. Ubwo so umuntu uwe wundi warimbaga muri ryatsinda ryasenyutse wagira boyfriend nkuri harimo reka dukomeze wayimenye harimo Bad Boys harimo Juda Music harimo ntabyo mvuga. Wagira boyfriend wawe nkuri yawe umusinzi wowe ntunywa inzoga. Uravuze ngo ababyeyi bacunga ba boyfriend baba nabo babanza bamenye ngo bateye bati bacuruza agira boyfriend gururara wowe nubikirara. Ayo nuko byaye umuhungu boyfriend utibagirwa ko uwo bakundanaga amaze umwaka yitabye bana agahita ashaka undi ataranamwibagirwa n'ukuntu yarize shaka imana indirimbo zo kumuririra nuko rero uvuga ngo Muheto yisanze muri icyo gikundi icyo kigare abura umuntu ukigimukura nawe yisanga kuno umuntu atazi. Yego yisanze n'undo umuntu nasikosa nuko rero shatse kuvuga ngo Muheto ibyo Jeanette Kagame yavuze avuga ngo ibyo bintu urimo ntibigatuma uvuga ko inzoga ari cyo gisubizo kari inshuti. Uvuga ngo Muheto yaciye akagozi ko kuva iwabo agaca gaciye areka kuba muri geto birashukana mani kuba muri geto. Ese Muheto azasurwa n'abantu tuvuguriye muri Makenzi bazanye champagne ntayinyweho ngo nuko atanywa inzoga agomba kuyinywa kugira ngo batamwita idage. Batamwita idage. Ese mo yazo ko yaraye ntabana ababyeyi aba muri geto. Aba muri geto base? Ku myaka 20 aba muri geto. Ese ko yari afite imyaka 19. Erega we n'ubundi wabaye uvuga ngo n'uyu mama nyamenya ngo yaraye gutebye aba muri geto. Ziko ntari imbizi wa
amakuru numvise ejo ku rukiko ubwo abantu bamugenda hafi ngaba muri ghetto. ahubwo noneho niba ari ibyo ngibyo ababyeyi baranarengana ese baba muri ghetto kandi namwe muza amageti ibintu mukoreramo mubizi ibyo mukora mu maghetto we mumwe munkurikiye namwe murabizi rwose yemba muri shato yego abantu ba mu maghetto yaba abahungu n'abakobwa namwe ibintu mukorera mu maghetto murabizi sibyo banze twibaze pioni hari iki kindi expectingaga niba ba muri ghetto kazaba inyenyeri tumurikira. Okay, reka tugarukire ku kintu cyo kuvuga ngo umukobwa mukuza kwitabira urukiko cyangwa se ibintu byamubayeho byose twategereje kubona nibura umwe mu bafite ikamba umwe mu babaye ibisonga twibujyanye ko nta minsi n'umwe aburaga ibisonga bitatu nibura mu bisonga byabaye mu minsi bose mu bisonga byamungirije mu minsi babanye n'inshuti ziwe n'ababandi bose bari kumwe nawe muri atelier dive ejo twabashatse afite ikigare kibi ejo twashatse isura ishamaje ngo tuze kwishyira kuri thumbnail twarayibuze afite ikigare kibi. Ikindi kandi bya iboro byabaye back in days byo ba Elisa n'abaki byatumye agira abanzi benshi Muheto. Umuntu wese ejo yahitaga arebera muri hangire. Okay, reka nangu urugero rworoshye wowe nta bantu musangira even nanga kandi nabibonye kandi muferana unasubira buri kanya benshi nibyo rero byabaye kuri Orege. Arega wifuza ko wasinda ugapfa man. Ari n'umugabo yatubwiye ati ushaka kumenya inshuti zawe uzapfa. Genda gurugero njyewe kanamutuki. Twagiye mu kabari Nyamirambo ampa ibinini mbesha. Ngiye gura n'umuntu bani nzigo za shikarete z'ibinini suzuye zo muri pharmacy. Mentos. Ngiye gura yumve ko nanywa inzoga ankutujya n'ibyo bwenge. Namuseye mu za shikarete abari cyama. Ngo bari muri turuki ampa icyo bwenge kugira ngo nzingo ni mentos ampaye. Bitansinda mba nk'ikimara. Uwo so umuntu ko twasangiraga aho ngura inzoga arankunda. Ubwo yiyumve. Iyo byabaye kuri Muheto nyine. Asangira n'abana zingo barani inshuti ze kandi ashobora kujya bate reka tukagira kajanka. Tukagira gasinzi kazibure. Umuntu waje umwe ntuza uyu ufotora w'umukobwa yitwa ngo iki? Kamanda. Niwe waje wenyine. Mushize waje gusa abanye se baraje. Ntamanze bajye karabanze bazanye no kuvugana nabo nanazi. N'abandi basitani nabonye nanko Austin. Nanko Austin we yarahari. Juda muziki. Uravuze ngo mbikomeje. Reka twikomereze. Hanyuma nyuma y'ibyo byose yuko biba hahise hakurikiraho twese ko turindiriye iburana rya FATAKUMAVUTA. FATAKUMAVUTA yaranyicaye aravatanye kanje kwambara ikoti niryo nshaka kugira ngo nambaye tuma muri umuntu w'umugore we koti riraza ikibabi asohoka ajya no kwambarira nyabyara mwanze mundarongera agaruka. First of all nshimire mbe FATAKUMAVUTA Fatikarabu coup de chapeau. Fatikarabu Iko yitwa? Uje yitwa Fatikarabu. Rekada. Nukuri kwibana. FATAKUMAVUTA Fatikarabu. Wow. So mushimire n'umuntu w'umugabo cyane. Ujya n'umumetri nawe kuva na kera atunga umunyamategeko. Burya FATAKUMAVUTA n'umukinisha atunga umunyamategeko. Nuriye kuva kera. Nuri Fatikarabu. Urumva? Nshimire FATAKUMAVUTA. Mbazo tumushimire kubera iki? N'umumetri we. Hari ikintu kimaze gusubirwamo kenshi cya mari communication y'abanyamategeko ndetse n'ubushinjacyaha. Yego. Sinzi na biterwa no gupinga kuko bisura mu butabera bwacu. Muri bukaturi kwa Yongwe ku rubanza rw'abere Rusororo batubwiye ko imanza zimaze kuba nyinshi cyane ndetse ngo zimwe za Nyarugenge bazimure Rusororo kubera ubwinshi bw'imanza. Biterwa n'iki? Biterwa no gusubikwa. Gusubikwa kw'imanza bituma imanza ziba nyinshi ugasanga abantu uko baburana ugasanga umaze umwaka cyangwa se 2 ukiri muri gereza kubera iminsi 30 tagateganyo kubera gusubikirwa kwawe. Bitewe no kutavugana ko bashinja ku banyamategeko ndetse n'abashinjacyaha. Nibaza n'ugupingana kubera imishara n'ugupingana biterwa n'iki? Murabyo ku rubanza rwa Bishop Prema Jean Bosco rwasubitswe kubera nabwo mari communication yaki ushinjacyaha n'abanyamategeko. Nibyo FATAKUMAVUTA ibyo bibaye wa mushinjacyaha uje mu rukiko wahaye dokima z'ibyo umushinja uregwa muzi ko muje gukora iki?
tujye tuvugisha ukuri. Ni naho rero natwe njya tunahutira bana abanyamategeko nabo kano kantu bazakigeho. Sibyo bazanakare. Hari ikintu cyo bishyizemo ngo nicyo bita gutungura adversary wawe ariko tubyita. Sibyo? Nuba ngo umuntu akarara afite imyanzuro mu gitondo akaba ari kuyishyira muri system. Igihugu cyaradufashije kitwubakira system turi buze gukoramo ikintu twisangamo twese. Nimanye nawe mfite dufitanye ikibazo. Hari imyanzuro nshyira muri system cyangwa se hari imenyetso ndibukiye muri system ku buryo abashinjacyaha n'abacamanza n'iki byose babasha kwaccessinga bakabibona. Ikintu mbona abanyamategeko benshi bapingana n'abashinjacyaha. Aho ikintu kiba kibaje aho ngaho umushinjacyaha bavuga ati kande kuyamuha nze mwemeza babona ko n'umushinjacyaha wadanje. Umunyamategeko nakavuga ngo reka ndeke kubimuha nze mwemeza babona ko ndenze. Nze kumutungura mu gitondo. Ibyo byica isura yacu ubutobera bwacu kuvuga ngo muratungurana bigatuma subika urubanza imanza zikaba nyinshi aho kugira ngo tubyoroshye. Umunyamategeko yari yibonye avuga ko nta bintu bamuhaye asaba ko rusubika kuko nta bintu bamuhaye. Ntabyo bamuhaye. Binaba igisubizo cyiza kuri fata ku mavuta uko namonagamo ubwoba n'igihunga kubera abapolisi bonaga hariya benshi. Ndaga urugero kuko tugiye kuri codinga polisi iyo babaye benshi ku rukiko mutari codingira hariya mukajya hanze. Ntabwo tuba dushaka kenshi ko bumva ibyo ugiye kuvuga kandi ntabwo wisanzuye. Niba fata ku mavuta yaburane gute yisanzuye abona abapolisi bose buzuye hariya. Hari abapolisi bari 50. Yego. So nawe rero yabaye nk'usubijwe kuko umunyamategeko we n'umuhanga yabonye ko nta batamaye ibintu byose ibyo tutabifite n'ukuntu ashinjura umuntu we fata ku mavuta arasubizwa ubwoba bwe busubizwa mu amerwe. None si ibyo ngibyo byo bikaba biri umara iki kandi fata ku mavuta twarabonye ko byamusubije muri gereza na none. None se kugira ngo usubire muri gereza utegereze kuwa kabiri kuwa gatatu itariki 3. Yego. Naho kugira ngo tariki 3 gusama urwa muheto. Yego. Ni kuwa kabiri fata ku mavuta. No kugira ngo uburane nabi ugimagera maremi yaki 7 wahitamo iki? Wahitamo kwihanganira iminsi 6 cyangwa wahitamo kwihanganira kugeza ku myaka 7 bagerageza. Namara 6 na none hariya ntacyo byabaye. So ni igisubizo cyiza kuri fata ku mavuta no gushimira umunyamategeko we ndetse no kugaya abashija cyane abanyamategeko batavugana kugira ngo urubanza urworohe banorohereze perezida w'inteko iburanisha. Okay. Tugana ku mwanzuro we sasa. Tugana ku mwanzuro. Ifungwa rya muheto, ifungwa rya fata ku mavuta ni iki bikwigishe n'iki bigusigeho? Fioni. Ifungwa rya fata ku mavuta rigishije ko mu biganiro dukora tugomba kwigengesera tukanga kwibasira abandi ikananyigisha agomba kubwira urubyiruko ko ibiyobyabwenge ari bibi bagomba kwirinda kunywa urumogi bagomba kwirinda kunywa za kanyanga na za muriture n'abanyari inzoga zaje musaza zitwa ngo hena ndebe izo nzoga bakazirinda kuri muheto byo binyigishije ko kunywa inzoga nkarenza urugero umugani wa first lady atari byiza ikindi binyigishije ko kugira ikigare atari byiza binyigishije ko ngomba guhitamo inshuti mbana nazo. Dushimira abantu bose badukurikira cyangwa kuri Shine TV. Tubabwire ngo ibiganiro byacu barakagaruka yari Onika. Ariko banza ukambugire. Iyo soje ya intro yawe isoze ivuga gute? Intro ibanza ndavuga ngo Muranzi, yes you know me, it's your boy P Onika says. Tugashima kabasuhuza nanamugisha kandi ikomeze ibarinde. Shine TV show shobora kwesa ntahoro mu byo ukora byose. Aujourd'hui tout de suite à ce moment at this moment. Je savais que mon frère mon cher ami, the bad man, the man, the super guy, the one only, Mumfunyi Joseph. Iyisoza Ni P Onika Swez niksi hamburger kataro katavuga ari insuro usashinga flasha project pizi sombrero your boy Yodano ekem Sam boy service gin basumba sumba boy. Yes, reka twashimire tubabwiye ngo niba utari wakanda subscribe kuri iyi channel ya Shine TV show nawe gerageza ukari subscribe kugira ngo winjire mu muryango mugari w'abantu tugiye kujya tubana umunsi ku wundi mu biganiro byacu tubabwire ngo nakagaruka nibisanzwe kuri microphone abari Joseph Muvunyi.